ikintu inzoga zankoresheje ntazibagirwa, rimwe ndi mu kabari naje gutongana n'umuntu dupfuye ko yicaye kuri kontwari. Noneho tubipfuye, urabona mu kabari habaho za kontwari zegera kenshi televiziyo. Njyewe nayo nicero nza kumusaba ko yava kuri kontwari, arabyanga. Abyanze nza guhamagara baromani wari ushinzwe gucuruza ko ambarira inzoga zose ziri mu kabari, akambwira fagitire yazo. Naje kwishura rero amafaranga angana n'ibihumbi 420, sinzabyibagirwa, ngo ndanguye akabari kose ariko wicaye kuri kontwari ntabone inzoga yongera kunywa. Nari narabuze amahoro. Igihe cyose nabaga ntanyoye inzoga, ndakubwira ikintu cyambuzaga amahoro, sinabonaga ibitotsi, sinagombaga gusinzira ntasomye ku nzoga. Iyo mbigereranije n'uyu munsi, njya mbona ibitotsi ngira kandi nta nzoga nywa, ngasanga ni narabuze amahoro. Nkumva rero nacyo ni ikintu cyari cyanzahaje cyane. Yarabacanze, yarabakaranze kugira ngo mu nzu y'Imana hagere uko nabaye muraka. Bahaguruka dusenga, n'ejo bundi narahaguruka. Nkuko mumaze kubivuga, nitwa Ndizeye Pascal, ndi umuvugabutumwa bwiza, nkorera umurimo w'Imana mu majyaruguru, ni mu rurembo rwa Muhoza. Ubu ngubu nkaba nkora muri paruwase ya Nyakinama, ku mudugudu wa Kiruhura, aho niho nkorera umurimo w'Imana. Murakoze cyane, Imana ibumugisha. None Ndizeye Pascal, ko tubona umeze neza, waba warazahaye ko? Burya ikibazo kimenywa na nyiracyo. Nigeze kuzahara bikomeye cyane cyane mu gakiza. Nzahazwa no kuba mu byaha cyangwa se kuba mu nzira kutamenya Imana by'ukuri, kandi mpaba igihe kirekire. Ubu nkaba mfite ubuhamya bufatika rero, njya nsangiza bene data kandi bagafashwa, kuko nanjye njya mbyibuka nkabitekerezaho ngasanga byarangiriye umumaro ukomeye cyane. None watubwira nk'ibintu nka bitatu waba utazibagirwa byaba byarakuzahaje ukiri iyo ngiyo, twakwita nko muri Egiputa? Murakoze cyane. Ibintu nka bitatu byanzahaje muri ubuzima, kandi nakwitegereza uburyo mbanye n'Imana ngasanga ari ubuhamya bukomeye cyane. Icya mbere cyari ikibazo cyo kubatwa n'inzoga. Nanywaga inzoga ntavanguye, nanywaga mitsingi, nkanywa primusi, nkanywa ikigage, nkanywa urwagwa, kandi nari umuganga. Ibyo byose rero byatumaga urugo rwanjye rubaho nabi kandi mpembwa amafaranga. Icya kabiri ni uko muri ubwo buzahare bwo kunywa inzoga, umuntu wese unywa inzoga barabizi arangwa no kuvuga nabi no kutita ku rugo rwe, cyane cyane ko akabari ariko aha agaciro kurusha ibindi byose. Ubwo rero muri icyo gihe umugore yari yarahuye n'ibibazo, kuko ko natahaga nahaze, niko twabyitaga, ni ukuvuga ngo habagaho ikintu cyo kuvuga nabi mu rugo. Icya gatatu cyari ikibazo cy'ubwambuzi. Ubwambuzi ni ukuvuga ngo nagiraga imyenda cyane. Burya abantu banywa inzoga b'abasinzi ntibatana n'amadeni. Ni ukuvuga ngo rero akabari nabaga ndimo umwenda, naragakwepaga nkajya mu kandi, akandi nakajya mu mwenda nkakwepa nkajya mu kandi. Icyo nacyo ni ikintu nibuka cyane cyari cyaranzahaje. Imana ibagire neza. Cyambere cyo kunywa inzoga cyari cyarakubase. Ni iki kintu wibuka inzoga zagukoresheje utazibagirwa nka Pascal? Ikintu inzoga zankoresheje ntazibagirwa, rimwe ndi mu kabari naje gutongana n'umuntu dupfuye ko yicaye kuri kontwari. Noneho tubipfuye, urabona mu kabari habaho za kontwari zegera kenshi televiziyo. Njyewe nayo nicero nza kumusaba ko yava kuri kontwari, arabyanga. Abyanze nza guhamagara baromani wari ushinzwe gucuruza ko ambarira inzoga zose ziri mu kabari, akambwira fagitire yazo. Naje kwishura rero amafaranga angana n'ibihumbi 420, sinzabyibagirwa, ngo ndanguye akabari kose ariko wicaye kuri kontwari ntabone inzoga yongera kunywa. Ibyo rero sinzabyibagirwa muri ubwo buzahare nabayemo. Watubwira ikindi cya gatatu cyari cyarakuzahaje ukiri iyo ngiyo muri Egiputa, Pascal? Yego, nkiri iyo ngiyo muri Egiputa, buriya ndavuga ikintu abarokore bakunda gutsimbararaho cyane, bavuga ngo amahoro Yesu atanga. Nari narabuze amahoro. Igihe cyose nabaga ntanyoye inzoga, ndakubwira ikintu cyambuzaga amahoro, sinabonaga ibitotsi,
sinagombaga gusinzira ntasomye ku nzoga. Iyo mbigereranije n'uyu munsi njya mbona ibitotsi njye ngira kandi nta nzoga nywa, ngasanga ni narabuze amahoro. Nkumva rero nacyo ni ikintu cyari cyanzahaje cyane. None watubwira urugendo rwawe ujya gukizwa byagenze ute? Yesu mbese mwahuriye he we na Yesu? Umva, ubuhamya bwanjye buragira isano gato cyane n'ubwa Pawulo. Burya gukizwa bitungura umuntu, bitungura umuntu. Hari umuntu ushobora gukizwa kuko anyuze ahantu hari igiterane, hari umuntu ushobora gukizwa kuko wenda yatambutse ku muvugabutumwa avuga. Naje gutungurwa n'ikintu 2017. 2017 hari ikibazo cyaje kuvuka kiza gutuma mfungwa. Mfunzwe rero muri icyo gihe gito naje kongera gutekereza ku buzima no ku mibereho yanjye. Mbitekerejeho rero nsanga nta handi hantu nashyira icyerekezo usibye kugishyira ku Mana. Burya umuntu wese wahuye n'ikibazo cyo gufungwa hari igihe atereranwa n'inshuti n'abavandimwe ibintu nk'ibyo. Noneho muri uko gufungwa nza gukubitana n'umuntu arambwira uti nta kindi kintu cyagufasha muri ibi bihe usibye gusenga Imana. Naje kwibuka rero ko naje gukandagiza ikirenge mu itorero rya ADPR, ariko mpita nsubira inyuma aho nabaga, kuko nabaga mu itorero ariko ndi umuntu w'inzoga, bya bindi byose ndababwiye bindanga. Ubwo rero naje gufata umwanzuro, ndatuza nsenga Imana. Imana iranyiyereka, yewe irongera iranyiyereka kuko naje kuganira nayo, ngira nayo n'amasezerano akomeye cyane. Muri uko kujyana n'amasezerano ndavuga rero Mana umfashije none muri ubu buzima nkava ku nzoga, nanjye naza gushima. Umva icyo Imana yankoreye, naje kuzinukwa inzoga burundu mu buryo budasubirwaho, nta muntu uzinkuyeho, ku buryo byenda banavuga ngo nongeye kurarikira mitsingi, ntabwo byongeye kumbaho. Izi nzoga za Skol zose sinigeze nzisomaho. Urumva rero nahuye n'Imana, ariko mpura nayo ndi mu kibazo, kandi kuva icyo gihe iranyereka kugeza uyu munsi. Hanyuma urugendo rwo gukizwa ruratangiye rero. Yego. Uko watangiye kwinjira mu gakiza, umunezero wahuriyemo nawo umaze gukizwa, tubwire ibyiza by'agakiza wabona. Mbere y'uko mvuga ku munezero, ndaza kuvuga uko urugendo rwakomeje. Ni ukuvuga ngo ahantu narindi nakomeje gusenga Imana, ariko mu kuhava mpava meze nka Onesimo. Uribuka urwandiko rwa Filemoni, Pawulo yandikira Filemoni, yaje kumubwira umugabo witwaga Onesimo waje gufungirwa i Roma ari kumwe na Pawulo. Nuvuga ngo ageze muri yumva ubutumwa Pawulo yatanze, Onesimo arakizwa. Naje kuvamo rero ndi umukristo mwiza, kandi mvayo mfite umuhigo wo kuzabana neza n'itorero, nkaba n'umukristo mwiza aho ntuye. Niko urugendo rwatangiye rero, naba umukristo mwiza. Ubuhamya bambonagaho n'imyitwarire bambonagaho byatumye nzamuka byihuse mu itorero, ku buryo mu gihe gito cy'imyaka itageze nko muri 5 ubu ndi umuvugabutumwa, uvugira ubutumwa ku mudugudu, kandi ndi umuyobozi ku mudugudu wa Kiruhura muri paruwasi ya Nyakinama. Murumva ko ntabwo byaba byoroshye cyane kugira umuntu akizwa ahure n'Imana mu gihe cy'imyaka igera muri 5-6. Ako kanya muri ADPR ubaye umuvugabutumwa ntabwo ari ikintu cyoroshye, haba hari imbuto bagusoromyeho zifatika. None Pascal, twagira ngo ugire inama abantu bakiri muri ibyo bintu wahuye nabyo, hanyuma nabo bagira ihumure. Murakoze cyane. Mfite byinshi cyane byo kuvuga, ariko mu magambo make njya mbwira abantu ngo bashaka bakizwa bakiri bazima, mbese akiri umuntu wuzuye. Kubera iyo mpamvu hari abantu nagiye mbona bagiye bakizwa amenyo yarashize mu kanwa. Nkaba mbishimira Imana kuba muri ubwo businzi nta ryinyo mfite ryamvuyemo. Hari abandi bantu bajya gukizwa yuzuye ibikovu ku mubiri, kubera ko yasindaga akarwana agahura n'ibibazo bitandukanye byamusigiye inkovu mu maso, ku maboko, ahantu henshi hatandukanye. Abandi hari abageragiye muri bwa businzi bakagwa mu busambanyi, bagakuramo no kurwaramo na sida.
nkavuga rero umuntu ashaka yakizwa atarakomereka, ataravamo amenyo, atararwara sida, agahura na Yesu akamugirira neza, kuko iyo utinze mu businzi, iyo utinze mu byaha, ukuramo ingaruka. Nizo nama nkunda guha abantu. Tukiri aho tukajya ngo dusubire inyuma gatoya, utubwire ese izo ngaruka ukinywa inzoga madamu zaba zaramugizeho izihe ngaruka mu mibereho yawe ukiri umupagani? Umva, ingaruka zibaho. Burya muri ubwo businzi naje kubyara umwana naje kwinjira ahantu mpabyara umwana, kugeza ubu cyabaye igikomere mu rugo, mbese cy'imyaka myinshi cyane, kugira ngo kizavurwe. Mbese nagerageje guca mu nzira zose, ariko ubona bitoroshye. Icya kabiri ni uko urugo rwanjye rwari rubayeho nabi. Ndabyibuka hari igihe nageraga mu rugo ngasanga madamu yaguze nk'irobo ry'isukari, ari kunywa ka cyayi. Urumva, umuntu w'umugabo w'umuganga, umugore agera igihe cyo kugura irobo ry'isukari cyabaga ari ikibazo, kandi amafaranga y'ikiro cy'isukari ntabwo yabaga abuze. Nkavuga rero ubwo bwose bwari ubuzahare, byabaye birebire, ariko uyu munsi amariye gukizwa, ibintu byagiye mu buryo, haba umutuzo, haba umutekano mu rugo, ubuzima buragaruka, mbese ku buryo nanjye mbona ko twari tubayeho nabi pe. Hanyuma rero watugezaho ikikuri ku mutima nk'uko watubwiye ko uri umuvugabutumwa. Yego. Hanyuma ukatubwira ijambo ridufasha natwe muri iyi minsi ya 2021 turi gucika korona itatureba. Murakoze cyane. Njya ngira indirimbo nyinshi zijya zimfasha mu gitabo, cyane ko muri ubwo buzima bwo gukizwa umwuka wera yaransanze cyane, kandi anyigisha indirimbo zo mu gitabo, ku buryo ndi mu bavugabutumwa bazi indirimbo nyinshi zo muri iki gitabo cy'indirimbo z'agakiza. Kandi njya mbona ko nabwo ni ubuntu Imana yangiriye kumenya izo ndirimbo, nkazifata no mu mutwe, izindi nkaziririmba ariko ndebye mu gitabo, ariko nkumva ndi gufashwa nazo. Ni ikintu gikomeye cyane. Muri iyi minsi rero, no muri icyo gihe gitambutse mvuze, nafashijwe n'indirimbo ya 94 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Ni indirimbo y'ubuhamya, ariko ni indirimbo ivuga ngo ubugingo bwanjye. Ndagira ngo nyiririmbeho nibura ibice 2 gusa, ndetse na refure nindangiza dusangira ijambo ry'Imana. Murakoze cyane. Ni indirimbo ivuga ngo ubugingo bwanjye bwahindutse ukundi. Ubugingo bwanjye bwahindutse ukundi, Yesu ubwo yangeragamo. Umucyo winjiye mu mutima wanjye, Yesu ubwo yangeragamo. Kuva ubwo yanyinjiyemo, kuva ubwo yanyinjiyemo, yaranyuze ndishima ndamuhimbaza. Kuva ubwo yanyinjiyemo, naretse kuzerera no kuzimira. Kuva ubwo yanyinjiyemo, kuva ubwo yanyinjiyemo, kuva ubwo yanyinjiyemo, yaranyuze ndishima ndamuhimbaza. Kuva ubwo yanyinjiyemo. Amena cyane. Ni indirimbo ijya imfasha cyane, kandi rwose nawe ndakwingingira kugira ngo ijye igufasha. Hari ijambo ry'Imana rero mfite ku mutima wanjye, numva twasangira n'abakunzi badukurikiye muri uyu mwanya. Ni ijambo dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cya 17. Turaza kuhasoma umurongo 1 cyangwa se 2 gusa, umurongo wa 5 n'uwa 7. Reka dusome tudatinze mu izina rya Yesu Kristo. Ni ijambo rivuga ngo, rifite umutwe w'amagambo uvuga ngo uwizera Imana ameze nk'igiti gitewe hafi y'amazi. Umurongo wa 5 uravuga ngo, uku niko Uwiteka avuga ati, havumwe umuntu wiringira undi muntu akishima amaboko ye, mu mutima we akimura Uwiteka. Umurongo wa 7 uvuga ngo, hahirwa umuntu wizera Uwiteka akamubera ibyiringiro. Reka twese tuvuge ngo amena. Iryo ni ryo jambo riri ku mutima wanjye.
Imana yaje guhishurira umuhanuzi Yeremiya, kandi Imana iramutuma ngo kuko yari umuhanuzi w'ubwoko bwa Isiraheli ngo nagende ababwire aya magambo. Ni amagambo akomeye cyane kuko amagambo ari mu muvumo, ni amagambo batoroshye, ariko Yeremiya kuko yari umuhanuzi warushize amanga arahaguruka ajya kubwira ijambo ry'Imana ubwoko bwa Isiraheli nk'uko Imana yari yamutumye. Icyo ngambiriye muri iri jambo ni ijambo rivuga kubwira abantu kwimura Uwiteka ngo biragatsindwa. Ni ijambo dukunda gusanga cyane mu gitabo cy'umuhanuzi Yosuwa, ariko ndashaka ko ritubera inkingi cyangwa se umutwe w'amagambo w'uyu munsi. Kwimura Uwiteka biragatsindwa niyo ndahiro yari kwiriye umukristo w'uyu munsi, niyo ndahiro yari kwiriye umuntu ukijijwe, umuntu wamenye Imana akava mu buzahare, niyo ndahiro yari kwiriye umurokore w'uyu munsi, aho isi ndetse n'igihugu cyacu duhanganye n'ibihe bidasanzwe. Ibihe twahuye n'indwara y'icyorezo cya COVID-19, kandi iki cyorezo kiba cyaratumye hirya no hino insengero zifungwa, n'uyu munsi zikaba zigifunzwe. Tukabona rero abakristo benshi baraguye mu kibazo, baraguye mu mutego wo kwimura Uwiteka, kandi bari baramwimitse, baramuhaye umwanya mu mutima cyangwa se mu bugingo bwabo. Yeremiya rero ugaragara nk'umuhanuzi w'amarira, ariko yakunda guhanura ubwoko bwa Isiraheli afite agahinda kenshi cyane, kuko Imana yabaga yamutumye ku bwoko bwayo kandi yamuhaye amagambo akomeye afite n'uburemere atanoroshye no kuyavuga, cyane cyane mu gihe cye. Ubuhanuzi bwe rero bwibandaga cyane ku rubanza cyangwa se ku gihano umuryango wa Yuda wagombaga kuzabona, cyane ko Imana igihe cyose yabonaga Abisiraheli barayiteye umugongo, batakigendera mu nzira zayo, Imana yayaturiraga kuri ubwo bwoko amagambo akomeye cyane ikayatuma Yeremiya. Yeremiya rero yagomba guhanura aya magambo agira ngo yongere yibutse ubwoko bwa Isiraheli uburyo bwagendanaga n'Imana n'uburyo bwagiranye isezerano n'Imana rikomeye cyane. Nanjye iyo ndebye ari ryo sezerano nagiranye n'Imana nkimara kumenya Kristo, nkimara kumwakira, nciye muri bwa buhamya nababwiye, naravuze ngo kwimura Uwiteka biragatsindwa. Reka rero tugaruke kuri iri jambo. Yeremiya Imana yamuha amagambo avuga ngo havumwe, havumwe. Ni umuvumo wagombaga kuza ku muntu wese wagombaga kwimura Uwiteka, ariko ngo akishimira amaboko ye, ngo ndetse ngo mu mutima we ntahe umwanya Imana. Navuze cyane ko muri ibihe bya COVID abakristo benshi baguye muri uwo mutego wo kwimura Uwiteka, bimura Imana bitwaje kuba insengero zifunze, bitwaje kuba ku midugudu badasenga, bitwaje kuba inzego zimwe z'itorero babona amabiro yazo afunze. Abantu baravuga uti noneho rero iki si igihe cyo gusenga, ahubwo bagwa mu mutego wo kwimura Uwiteka. Twakomeje ku murongo wa 7 ahavuzwe ijambo rivuga ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Twagiye tubona abantu benshi muri ibi bihe bagize ngo amaboko yabo hari icyo yabafasha. Abantu benshi bagira ngo imbaraga zabo hari icyo zabafasha, abenshi bagira ngo imirimo yabo hari icyo yabafasha, ariko twabonye n'imirimo ihagarara. Twabonye ndetse hirya no hino sosiyete zimwe zigabanya abakozi, ndetse n'inzego na n'uyu munsi zirategekwa gukoresha 50% abakozi bafite. Ni ukuvuga ngo rero hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro, kuko tumaze kubona hari ahantu imirimo utayizera. Wayizera igihe runaka, ariko mu gihe runaka igahagarara. Wakwizera imodoka utunze, ariko mu gihe runaka ya modoka bakayibuza gukora kubera impamvu runaka, cyane cyane muri iki gihe cy'icyorezo cya COVID-19. Ijambo kwimura rero rigendana n'irindi jambo nacukumbuye nsanga rikomeye cyane, ijambo ryitwa kwimika. Igihe cyose wagize ibyo wimura ugira ibyo wimika. Nuvuga ngo bishatse kuvuga ko rero iyo umuntu agize icyo yimura, byange bikunde agira n'ikindi yimika. Ndakeka ko ni ijambo ryumvikana kandi ni ibintu bifatika.
iyi mvugo rero irumvikana neza. Iyo umukristo yimuye Imana byanze bikunze muzabisuzume neza, muzasanga yarimitse shitani. Hari imico yongera kwimika mu mutima we. Nakunze gusoma agatabo kitwa Umutima w'umuntu, gafite ishusho nziza ishushanya umuntu utarakizwa, umuntu ukiri mu bye ukuntu aba ameze. Kagaragaza umutima wuzuye amashusho atandukanye, kandi buri shusho igenda ishushanya ibyaha cyangwa se icyaha runaka. Iyo rero yimitse Imana cyangwa se yimitse umwuka w'Imana, ya mashusho yagaragazaga ibyaha asohoka mu mutima akagenda, noneho hakaza umwuka wera, hakaza Kristo, hakaza umusaraba, ibyo akaba ari byo bitura mu mutima we. Bishaka kuvuga ngo rero iyo wimuye Imana byanjye bikunde hari ibindi bintu wimika mu mutima wawe. Ijambo twasomye rivuga Yeremiya uburyo yahanuriraga ubwoko bwa Yuda, Uwiteka yishimira akabunezererwa, ariko nyuma buza kugomera Uwiteka. Usomye neza kiriya gice uzasanga bwaragezeho kugomera Uwiteka, bigera ubwo Uwiteka avuga ko nawe bwo azabuhanisha igihano cyitwa kujya mu bundi bwoko, kujya mu kindi gihugu bakajya gukorera ubundi bwoko, kandi ubwoko batari babanye neza. Muri ibihe rero usanga muri uru rugendo turimo cyangwa muri ubu buzima bwo gukizwa, abantu bamwe baratangiye kugira ibyo bimika mu mitima yabo. Uzarebe hirya no hino uzasanga abakristo benshi uko bagendaga, dore ko dufata urugero rwa mbere ya covid siko bakigenda muri uyu munsi, abadiyakono uko bagendaga mbere ya covid siko bakigenda muri ibi bihe, yewe hari n'abavuga butumwa uko bagendaga mbere ya covid siko bakigenda muri ibi bihe, ariko bafite inzitwazo. Insengero zirafunze ntitugikora, yewe urabona nk'utubari twinshi dukora rwihishwa, bakagenda bakisha muri utwo tubari, ugasanga ni ikibazo gikomeye cyane. Nyamara wasuzuma ugasanga ibyo bintu bagiye bimura mu mitima yabo, bimura Uwiteka n'ibyo bimitse byaragiye koko bibasubiza inyuma, kandi indahiro yari yo kuvuga ngo kwimura Uwiteka biragatsindwa rwose pe. Buri muntu wese yamaze gukizwa aravuga uti rwose nanjye sinzongera gusubira inyuma. Uribuka indirimbo ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga, igihe umwuka w'Imana yinjiraga muri njye. Ni ukuvuga ngo rero kwimura Uwiteka biragatsindwa. Ndagira ngo rero mu magambo make mbwira abantu ngo aba ariyo ndahiro y'umukristo, aba ariyo ndahiro y'umuvugabutumwa, aba ariyo ndahiro y'umudiyakoni, aba ariyo ndahiro y'umupasitoro n'umushumba, kugira ngo turusheho gukomeza iyi nzira y'agakiza Kristo azasange tugihagaze muri urugendo. Imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu. Wasengera abantu rero hanyuma tukabasabira umugisha. Murakoze cyane, ariko mbere yo gusenga ndagira ngo nongere ngire abo nsuhuze mushumba wa paruwasi ya Nyakinama, mushumba Neretse Abagabo, nsuhuze Pasiteri Desire Bavumirera, nsuhuze Pasiteri Jean de Dieu, abose na Pasiteri dukora umurimo w'Imana, muvugabutumwa Dushima Imana Emmanuel, muvugabutumwa Sebazungu, Pasiteri Mateke, muvugabutumwa Sekamana, umuvugabutumwa Maniriho, bose navugabutumwa dukora n'umurimo hariya muri paruwasi ya Nyakinama. Imana bamugisha. Reka dusenge Imana. Mana yo kwiringirwa no kwizerwa, Data wa twese udukunda, se umwami wacu Yesu Kristo, turagushimiye muri uyu mwanya kuko uri Imana iriho, yahozeho kandi izahoraho iteka ryose. Uri hejuru y'ibiriho byose, uri hejuru y'abafite ububasha bose, uri hejuru y'abafite ubushobozi bose. Icyampa abantu bakajya bazirikana ineza yawe, nubwo habaho kwirengagiza kumenya Imana y'ukuri ko ariyo iri hejuru y'ibiriho. Nyemerera muri uyu mwanya nongere ngushimire agakiza wampaye ku buntu, ndetse nabo wagiriye neza bakakumenya bakakwizera, ndetse bakava mu mwijima w'icuraburindi barimo bakayoboka inzira y'agakiza. Ibyo byose bikaba byarabafashije guhindurirwa amateka no guhindura ubuzima. Ushimwe ushirwe hejuru. Tumaze iminsi mu bihe bya Noheli n'Ubunani aho twibukaga gutanga ubuhamya dushimira imirimo wakoze. Ndagushimiye muri uyu mwanya ko wakoze ibikomeye mu ruhande rwanjye, kandi
mana n'uyu munsi wangushimira ko ukomeje kumfasha mfashwa n'ijambo ryawe, mfasha n'ibihangano by'umwuka, mfashwa no gukora umurimo wawe. Ushimwe, girira neza rero uyu mwene data uduhaye umwanya kugira ngo tugire ubuhamya dutangira imbere y'abantu ndetse n'imbere y'iyi televiziyo, kandi Uwiteka ujye ubagirira neza kugira ngo ubu buhamya bujye bugenda bufasha imitima y'ubwoko bwawe. Komeza kutugira neza muri byose, komeze kudufasha kubw'ijambo ryawe, komeze kugira neza baduteze amatwi n'abazatwumva, icyubahiro n'igitinyiro nibi byawe mu izina amena. Turagushimiye ku mwanya wawe waduhaye, Imana iguhe umugisha. Murakoze cyane, natwe turabashimiye. Nshuti mwari mukurikiye Inzahuke TV, turabashimiye kubw'ikiganiro cyiza tujyanye na mwene data. Icyo tubasaba abatarakora subscribe muyikore aho ngaho hatukura, na like na comment, naho ubutaha. Imana ibagirire neza, amen.